Imvura idasanzwe irayiguye mu bice bitandukanye by'igihugu yateje imyuzure n'inkangu byatumye abaturage bava mu byabo ndetse babarirwa mu 129 niho bamaze kororoka ko bahasize ubuzima. Ibiza byatewe n'imvura nyinshi yaguye mu ntara y'Uburengerazuba, Amajyaruguru, Amajyepfo mu ijoro rya tariki ebyiri rishyira ku itariki ya gatatu Gicurasi mwaka 2023. By'umwihariko intara y'Uburengerazuba niyo yibasiriwe cyane kugeza ubu habarurwa abaturage bitabye Imana bari mu 27 bo mu karere ka Rubavu, 26 bo mu karere ka Rutsiro, 23 bo mu karere ka Ngororero, 17 bo mu karere ka Nyabihu na 16 bo mu karere ka Karongi. Perezida Kagame yihanganishije imiryango y'ababuze ababo n'abakomerekeye muri ibi biza, yizeza ko inzego bireba zizakomeza gukorana n'uturere mu bikorwa by'ubutabazi byose bikenewe. Abahuye n'ibiza bari mu ishavu rikomeye nyuma yo kubura ababo ndetse n'ibyabo. Yatangiye kuwa mbere cyane cyane kugira ngo izane ibitaka itsika ku kuwa mbere ejo kuwa kabiri bwo biba gahebuze mu gihe cya saa abantu bambyukije ngo nitubyuke tugende bambyukije saa 8:25 aho ndabyuka Imana yanjye ndabyuka njya he nimbyuka nkaba nakagenda gutya noneho ikituruka ruguru kirantwara n'ikintwari inyungu arabarenga reka niryamire bazaze bantaburura nta bindi natekereje reka niryamire bazaze bantaburura n'igihe cyasa turaryama urumva ko byari saa 8:26 nibwo baje gukomanga ngo nitubyuke tubyuke bigeze nko mu masake n'abaturanyi cyane cyane nuko duhagaze hano hari inzira ihariya nayo yahubutse urugo rwose ruragenda ubu irangaye gutya ubwo noneho tumaze bigeze nko mu masaha 9 mu masaha 10 twumva abantu baratatse turabyuka tubyutse duhagarara ku muryango twari turi kumwe n'akana duhagarara ku muryango duhagaze ku muryango mbona nta bushobozi mfite pe bwo kugira ngo mbe nakajyayo ndinjyanye niba ari cyaje kunjyana kinjyane mu minota nk'ingahe ngiye kubona kiratubona kiramanitse kije mu hagati y'urugo rwa mugenzi wanjye nanjye kirakiye haruguru gihagama haruguru ubwo noneho turabyuka tumaze kubyuka tuza kureba hano hino ngo dusanga hino ahangaha abantu bapfuye noneho ubwo tugiye mu gihe twakagiyeyo ngo yasohoke ngo nabo babyutse batatse barasohoka bamaze gusohoka mu gihe ahagaze gutya yumvagirwa ko asize abana mu nzu agenda gutya agiye kubafata kigira gutya nacyo kimubararaho hapfuye abana babiri nawe wa gatatu harokoka umwana umwe hanyuma muri izi mpande nazo ahariho hose nta hantu na hamwe hatari cyiza aha ngaha hapfuye umuntu ahakuye inzu yo hakuye ubwo mu by'ukuri ibyanjye nshoboye kubona ni uko dore mutwara sibo wacu nuzu ubundi abo bantu batatu bapfuye aha ngaha bakodeshaga iwanjye mu rugo uko byagenze imvura yaguye guhera saa kumi n'imwe z'umugoroba bigeje saa 8 z'ijoro duhamagara abantu abana bari gutaka kubera ko baryamaga kuri matora hasi atari ku bitanda titurazitse tugiye kureba abana tureba koko bazitse amazi yagiye mu nzu duhamagara abaturanyi baza badufata kureba ko twabona amazi ukuntu yanyura gutya akatambuka uriya mudamu witabye Imana n'abana be kubera ko yakodeshaga iwanjye nawe twamukanywe nawe yaje kudufasha noneho bigeze mu masaha 8 ikintu kimanuka ruguru kiza gihita gikubita ya nzu wa mudamu yakodeshaga iwanjye gihita kigwa no ku iwanjye noneho wa mudamu ukora ko twebwe cyagiye turi kuvana tutiyura tureba ukuntu amazi gatambuka we ntabwo yari yahise akangura abana biwe wahita yirukanka ngo agiye gukangura abana biwe none mubwiye ko cyo gukangura abana biwe yahita imugwaho gutya mfite abana batanu n'umugore wa gatandatu nanjye wa karindwi
ntawumvite ndi burabe Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Mvura yaguye sinari kuza mu mvura ndugama ase kugama iragwa ko nugamye ku kazi nko mu masaha saa munani barampamagaye ngo abamuryango wanjye inzu yabaguyeho naje mfasha abari bahari b'abatabazi mbafasha gukuraho amatafari yari yabaguyeho ndabafasha nyine dukoramo imirambo itatu mu muryango wanjye umugore wanjye yitwa Nyansabimana Chantal hagiye n'umwana ukozeho ufite imyaka 9 nawitabye imana yitwa Uradukunda Fabrice hagiye n'undi nanone wari umuherezi nawe yitwa Umwizerwa Cedric afite imyaka 3 rero twagize ibiza ndetse dupfushamo n'abantu hapfuye abantu bagera muri 5 iwanjye mu mudugudu wa Josi cyane rero ikihutirwa cyane abantu turi kugira ngo tubakure hariya urabona ko ibiza byabatatse cyane turi kugira ngo tubashe kujya kubacumbikishiriza aha twateganyije hari ingo z'abaturage begera twateguye hari n'insengero turi bwifashishe byabana ngombwa tukifashisha no ku bigo by'amashuri bose twababaruye twadufite imiryango igera muri 82 yari ituye ahantu hashobora kuba habagiraho ikibazo.